Ndabasuhuje mu izina rya Yesu, ubu n'amahoro biva ku Mana bibane namwe mwese. Amen. Tugeze rero kuri wa mwanya mwiza dukunda wo kwiga ijambo ry'Imana. Reka mbere yuko tugira icyo tuvuga dusenge. Uwiteka giteye cy'amahanga, Imana yacu ikomeye, turagushimira turaguhimbaza umwami w'icyubahiro. Tugeze mu mwanya mwiza wo kwiga ijambo ryawe, turakwinginze umuyobozi wawe natwe dusobanurire, maze mwami wacu ijambo tugiye kwiga n'ibisobanuka mu bwenge bwacu, ndetse tukabasha kubiva n'ubugingo buzatwicira mu bwami bwawe. Abakomeza kubana natwe twese mu izina rya Yesu. Amen. Bavandimwe rero tugiye kureba uyu munsi andi magambo akomeye afite umutwe w'icyigisho uvuga ngo ibyerekeranye no kurimbuka kw'isi. Tugiye kureba muri Matayo igice cyaho cya 24 ku murongo waho 4, aho abigishwa ba Yesu babazaga umwami wabo bati tubwire ibyo bizaba ryari, n'ikimenyetso cy'imperuka y'isi ni iki? Haranditse mu Luka dusome. Yesu arabasubiza ati mwirinde hatagira umuntu ubayobya, kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni jye Kristo. Bazayobya benshi. Muzumva iby'intambara n'impuha z'intambara. Mwirinde mudahagarika imitima, kuko bitazabura kubaho. Ariko imperuka izaba itaraza. Ishyanga rizatera irindi shyanga, n'ubwami buzatera ubundi bwami. Hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe. Ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa. Urumva ibimenyetso Yesu atanze, yaba ibyo abantu bazihindura mu Kristo, yaba iby'impuha z'intambara, yaba n'intambara ubwazo, ishyanga rigatera irindi shyanga, yaba ibishyitsi, ibyo byose Kristo avuze yuko imperuka izaba itaraza, ko ahubwo azaba ari itangiriro ryo kuramukwa. Muvandimwe, ibintu biratangaje cyane. Kuramukwa ni igihe umugore aba agiye kubyara ariko ibisi bitaraza neza. Abamama bo barabizi cyane. Ariko Yesu yavuze ibimenyetso atubwiye hano, akatubwira ko ari itangiriro ryo kuramukwa. Yesu avuze ikintu gikomeye cyane. Rero kimwe mu bimenyetso bizarama yuko Yesu ari hafi kuza bidatinze ni icyerekeranye n'intambara ndetse n'impuha zazo. Bavandimwe, hari igihe cyageze isi ibaho mu gihe cy'uko ibintu byabaga ari impuha z'intambara gusa, ariko uyu munsi byarenze impuha, aho bisa nk'aho rigiye mu bikorwa. Tugiye gusoma amagambo ari mu gitabo cyitwa Testimony for the Church, cyangwa se ibihano by'itorero, volume ya mbere, paji ya 268. Ndasoma agasubika avuga ngo isi yaterewe hejuru n'umwuka w'intambara. Haranditse ngo isi yaterewe hejuru n'umwuka w'intambara. Ubuhanuzi bwo mu gice cya 12 cy'igitabo cya Daniyeli bugeze igihe cyo gusohora. Bidatinze ibihe by'akaga byavuze mu buhanuzi bigiye kubaho. Neretswe abatuye isi bari mu muvurungano, intambara, kumena amaraso, ubukene, inzara n'indwara z'ibyorezo byari byuzuye mu isi. Mbese muvandimwe, ibi si ibyo turi kubona muri iyi minsi? Intambara turazibona, kumena amaraso hirya no hino turabibona, ubukene kuzuye ahantu hose, inzara n'indwara z'ibyorezo. Aya ntabwo ari amakuru mashyashya mu ntekerezo zacu. Bigaragara yuko turi kwinjira mu bihe bikomeye cyane bisoza amateka y'isi. Andi magambo aboneka muri Testimony for the Church, volume ya 9, paji ya 11, niho haranditse ngo uko ibintu bimeze mu isi byerekana yuko ibihe by'akaga twabigezemo rwose. Ibinyamakuru bisohoka buri munsi byuzuyemo ibimenyetso by'ubushyamirane buteye ubwoba bwenda kubaho bidatinze. Banditse iki? Ko ibinyamakuru byo ku isi, iki ni igihe umuntu afurira itangazamakuru ryiwe ugasanga ibintu byuzuyeho ni ibimenyetso by'intambara, n'intambara zivugwa hirya no hino ku isi. Zimwe zatangiye, isi zikaba ari impuha z'intambara. Muvandimwe, ibi ni ibihe twamaze kugeramo. Ubwambuzi bwihandagaje buragenda bwigaragaza kenshi cyane. Imyigaragambyo yabaye igipira. Ubujura n'ubwicanyi burakorwa impande zose. Abantu buzuwemo n'abadayimoni bari kwica abagabo n'abagore n'abana batoya. Abantu batwawe no gukora ibibi, kandi buri bwoko bwose bw'ibibi bwuzuye n'impande zose.
muvandimwe, itegereze kuri social media urebe ibintu bigiye biriho, ni ibikorera isoni ndetse n'ibiteye isoni. Ni ikigaragaza neza ko igihe cy'akaga twamaze gushyiramo ndetse ko dukwiye kwitonda cyane. Andi magambo aboneka mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa ipaje y'138, iyo aravuga ngo muri iki gihe uko imperuka y'ibintu byose byo ku isi irushaho kutwegereza, Satani arakoresha imbaraga zidasanzwe kugira ngo yigarurire isi. Arategura gahunda nyinshi kugira ngo yigarurire intekerezo z'abantu no kubarangaza abavana mu kuri kw'ingenzi kubayobora. Satani ngo ari gutegura gahunda nyinshi mu isi zituma abantu barangara, maze ntibatekereze ku iherezo ryabo, batekereze ko igihe cyo kurimbuka kwabo kiregereye. Niyo mpamvu turi kubona byose kuri social media, ibintu by'intambara, abantu bahugiye mu ntambara bamezemo bari gufana ngo niyo iratsinda hagati ya Amerika na Iran ndetse na Israel. Ibi ngibi ubwoko bw'Imana ntabwo dukwiye kubyivangamo. Ibi ni ibirangaza Satani ari gushyira mu isi kugira ngo atume ubwoko bw'Imana burangara, maze igihe cyo kugaruka kwa Kristo kibatungura. Buri wese ikintu gihe cyo kujya imbere y'Imana akajya ku mavi, akirinda kurangazwa n'ibi bintu biri kuba muri iyi minsi yacu. Andi magambo ukongera kwasanga mu mahame y'itorero volume ya 8 paje 27 ndetse na 28, ho haranditse ngo ntabwo isi yari yegurirwa mu maboko y'abantu, nubwo Kristo ari kwemera yuko ibintu bitera urudubi n'umuvurungano bibaho kugira ngo hagira ibinyeganyezwa mu gihe runaka. Intambara, imbaraga z'ikuzimu ziri gukora kugira ngo zihutishe ibihe bisoza umukino, ari byo kwihindura na Kristo kwa Satani no gukora mu buryo bushukana kandi bwuzuye gukiranirwa, akorera muri aba bari kwibumbira hamwe mu miryango y'ibanga. Nshuti muvandimwe, ijambo ry'Imana tuvuye ko Satani agiye gusinjira na Kristo ndetse akazasuka benshi agamije kubarimbura, akihirira na Kristo muvandimwe. Kandi Yesu abivuze aravuga ngo muri Matayo hari twasomaga igice cya 24 uhereye ku murongo waho wa 5, kuko benshi basaza biyita izina ryanjye bati ni jye Kristo. Iyo urebye no ku murongo wa 23 niho haranditse ngo uhereye ku murongo wa 26 haranditse ngo nuko nibo babwira bati dore ari mu butayu ntimuzajyeyo, cyangwa bati dore ari mu kirambi ntimuzabyemere, kuko nk'uko umurabyo urabiriza iburasirazuba ukamunekera aho rirengera, niko no kuza k'Umwana w'umuntu kuzaba. Nshuti muvandimwe, aya ni amakuru agaragaza neza yuko ibihe tugezemo ari igihe cy'uko Satani agiye kwigaragaza na Kristo, ndetse agiye kugaragara nk'ugiye kuzana igisubizo cy'ibibazo biri ku isi. Izi ntambara zose turi kubona ni Satani uzifitemo uruhare, kuko iyo abantu bapfuye Satani agira inyungu z'uko hari abantu azarimbukana nabo. Rero ibyo byose Satani ubikora agamije kugira ngo arangaze abantu, maze batungurwe n'igihe cyo kugaruka kwa Kristo. Ukwiye kuba maso rero ukarinda imyenda yawe kugira ngo udatungurwa. Maranata. Reka dusenge. Urakoze Data mwiza kuba udukanguye binyuze muri iri jambo utwigishije, turagusaba ngo ubane natwe kandi uzakomeza kutwiyoborera twige ijambo ryawe, ubwo tubona ko Satani muri iyi minsi ari gukora cyane kugira ngo arimbure benshi, tutifuza gukira ndetse tukazaba ubugingo buhoraho. Komeza kubana natwe, uzatwiyoborere, tubisabye tubikuye ku mutima mu izina rya Yesu, amen.